ngo iyo munsi ndi mihanda nyeganyeza timbarandi ngendo yundi nubwivuna numva mahatima gande sinitaye kuko mbaye nita kuherezo ryanjye wanegaga iminsi mbona ubimpeta yarayitaye microphone mpora mu biganza wowe mpaye ijambo mpaka kurya inyanja abemera gakene muze mu kiwanja mbabwiza ukuri kari njye abanda rukwiyaranja asale yote Nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa nongeye kubifuriza kugubwa neza aho muri hose hano ndi rero ni Musanze mu ntara y'Amajyaruguru of course niho nagiye kuri abahanzi baho kujya tuganire umuntu amenye uko mu Majyaruguru bimeze umuntu amenye akare ka Musanze kwemeze meyiro meze gute fresh sana kabisa nari Majyaruguru murashimye Majyaruguru turashimye eh ariko by the way felicitations tena ubwa mbere duhe kuva akora ubukwe ba merci cyane kabisa ubu ngondo mono mu papa Numva n'uburyo usubiza ko byarahindutse. Eh. Ero umuziki musanze bimeze gute? Eh umuziki musanze ni sawa. Ya turi gukora nyine. Bimeze neza pole pole tu. Warumaze iminsi utari gukora? Yeah, hari harajemo ibindi bintu. Ubona abanjemo gutekereza ku mugabo. Wa habanjemo gutekereza kubaka urugo hazaho no kuba umugabo byose nyine bita bibagurumba nyine byari byinshi twari nari impuze mu bintu byinshi bituma nsa nk'ucecetse ariko ntago nabuze cyane da nahiruka kubahereza akantu kitwa mureka gende kandi ntago kamaze igihe kinini cyane ya ubu ngubu gahunda nizihere ya gahunda ni ugukora nkuko mubizi ndi umuhanzi kandi hari ibintu nubatse hano ntifuza ko bizasenyuka ubu ndashaka kubyagura noneho bikagera no kuri ya level badushinja ko tutageraho mu Kigali tukabasura tukareba ko twashinga ibintu naho bakabimenya urumwe mu baraperi beza bo mu gihugu reka mbivuge gutyo ari kubanza gukora umuziki mu ntara byarakuzite ni inzitizi zikomeye kubera ko nyine urabona hano hakoreye ibitangazamakuru bike ntago Kigali nyine ni capital kandi niho byose bikorerwa so niba dukeneye production nziza biradusaba ko nziza iri kuri level abandi babandi bariho biradusaba kutega tukazi Kigali gukora ama interview ku promoting indirimbo yawe urumva nyine iyo bivuye hano bikagenda iriya biba bisa nkaho bitameze nk'uko uwakorera iyo yaba ariyo tu ariko nanone turagerageza ku mbaraga zacu tukareba ko bihagera ariko murabibona none se suzi ko mbikora hari indirimbo maze iminsi mbona ya ufitanye na Bulldog uri murayamamaza irasohoka ryariyo nzayisohora hagati y'ejo no kuwa mbere igihe muri mbere ahubwo kabisa ya cyo no kwambera soho gukorana na Bulldog cyase gukonvenka Bulldog ngo mukorane ni ibintu byari byoroshye ya byari byoroshye kubera ko burya abahanzi tuba tuziranye abahanzi tuba tuziranye kuko iyo wakoze ibintu umuntu akaba biza na bya pressure kandi abona ati mu byukora nta cyatuma mudakorana arabizi ko twakoranye ama concert naha arabizi yazaga muri top 5 akumva ibihangano byanjye akumva bimeze neza sina nubwo ari ya mbere hari ya mbere twakoranye ariko ntitwa ihimbaraga nyinshi bitewe nuko haje mutundi tubazo ariko nayo yari yasohotse dutekereje kuba twayisohora mu buryo bwiza tubona wenda igihe kimaze kugenda hashize imyaka myinshi ko hari twayikoze ngira ngo kuri uyu munsi hashize imyaka nk'ibiri cyangwa itatu turavuga tuti rero why not ta creating ikintu gishya arambira ati aho gusohora iriya reka tugerageze dukore ibishya ndavuga ati fine urahari ndahari wayikoze arahari track slayer ngira ngo nige tuyikora waruhari nigeze waruhari so umuraperi mwiza nongere mbisubire mu Musanze no mu gihugu muri rusange iyo ugiye kubona ukabona umuraperi araje akunyuzeho wenda rimwe namwe yageza feva y'Ikigali mero ntugira ho gacika intege ukavuga ko watamaye drink niba ndi gukora ibintu ntibingeze ku rwego nashaka kandi abantu ba press yabavuga ko ndi umwe mu beza oya ntago binshi intege ahubwo kuko ari ibyo ko nge nasohoye indirimbo ya mbere tariki mirongo tariki 15 z'ukwa 12 2010 ubu kuri imyaka 10 renda kuyuzuza
kandi ntekereza ko ndi mu bantu bakoze video mu Rwanda ifite quality mu baraperi niko mvuga so icyo gihe narabikoze nyine birakunda nani isaha ndacyabikora kandi nsohora ikintu kiruta icyo nakoze ubushize ari uburyo bwo kugira ngo ngaragaze nyine ko ngiyewe ntafite ikibazo cyuko umuntu yaje akazamuka undi yaje akazamuka ntabwo nkorera kuri pressure y'abandi ngiye nkorera kuri pressure yanjye uburyo nyine numva na promoting ibintu so kuko ntaraba ready ntari nakabaye ready neza yo gupromoting ibintu byanjye ku buryo nifuza byatumaga nyine ntishinje icyaha cyangwa ntavuga ngo uriya yanciyeho kubera ko wenda ndusha ari umuntu wa danger ahubwo bigatuma mvuga nti narigaga uko byagendaga kose narigaga naravuga ati icyabayemo ni iki uriya hari uko byagenze ni gutya hagaze so bigatuma mvuga nti ndamwigiraho kugira ngo nceke intege hanyuma ni bizagenda gute kugira ngo iki kibazo gikemo ku muhanzi w'umusanzu umuhanzi w'irubavu umuhanzi wo mu ntara abicyamamare nawe kandi mu buryo bumworoheye kabone ubwo ufite impano izwi ya buri wese ayibona ariko bikamugora ko abicyamama ninjye ugiye kubabanziriza ngenze utere ya ndaje tu ndaje noneho bimwe mu byo nabonaga ko ari imbogamizi biri kugenda bikemuka byari ya byari ukutagira nyine nabivuze mbere byari ukutabona ko utaba wagize kuri ya standard yo gukora promotion ushaka ni utari hamwe mbese so ugiye gukora promotion ya bon ngiye kugerageza gupushinga ibintu byanjye bigeze Kigali bigeze ahantu hose tu ugiye kubabimburira bo mu ntara ngiye kubafungurira ngiye ntabwo ngiye kubabimburira ahubwo ngiye kubafungurira nabo abantu b'i Kigali bahite babona ko hari abantu bakwiye kurenza amaso bagomba kurenza amaso Kigali bakareba mu ntara ni sawa cyane epuye ni bimwe mu bibazo abantu bagiye bibaza top 5 murakoranye imyaka nibaza ko igiye kugera n'ubundi ku 10 uracyari signed muri top 5 ntekereza ko top 5 twabayeho dukorana mu buryo bw'umwuga kuririmba gusayininga ukaba uri umuhanzi wa top 5 ariko byo byagezeho birarenga biba famiye ku buryo niyo navuga ngo ntago ndi kuri top 5 ntago ndi gukora top 5 kuko kera indirimbo zose wumvaga zasohokeraga top 5 sai ariko ubu ngubu urumva nagiye Kigali nkakorera indirimbo kandi ntibigire ikibazo so top 5 hari nk'umuryango nanjye mpari nka mailo ko byarenze kuba lebo biba umuryango so ubu nicyo kintu gihari nicyo nabatangariza mu by'ukuri kuri icyo umuziki usaba ubushobozi muziki usaba ubushobozi nibyo urimo kuvuga bizagusaba ubushobozi hano Musanze ibitaramo bizaboneka uburyo bwo kubyaza inyungu mu muziki wawe buroroshye ya nuko covid yajemo ikatuma ibintu byose bihinduka ariko ndekereza ko yitaza mu bungubu wenda amaze nk'amezi wenda nk'atanu muri kunyumva neza muri Kigali ariko byaje guhinduka so sinzi ko nabigusobanura ariko kuri iyi saha icyo mvuga kimwe ni uko ubushobozi bwose bwakora bitewe n'uburyo na strategy ufite n'uburyo ubyitwaramo ushobora mfite abantu benshi bari inyuma bari kumfasha bagishaka ko ibintu bababajwe n'uko nabo bababazwa n'uko umuziki wa Mayer utaragera ku rwego bifuza kandi babona afite ubushobozi bose bari tayari kubishyiramo imbaraga bakareba ko byibura hari uko byagenda ikijyanye rero ari nacyo cya nyuma famiye yawe madamu wawe aragushyigikiye mu bintu bijyanye n'umuziki cyangwa ni ukuri bwana mu rugo twahuye ndi umu artist twakoze ubukwe tumaze imyaka ine dukundana hari n'abantu wenda batekereje ko ari ibintu bije bitunguranye ariko twari tumaze imyaka ine tubana dukundana oya bon duko bon ntago baramushyize akavumuza amande oya ntago bon ngiyewe nakoze ubukwe mvuye mu rugo ntago nigeze mba mu kavumu nabaga mu rugo so
kukubana no gukundana juste twatumaranye imyaka ine so ibyo byose yarabizi ko mbikora kandi yari proud yabyo abishyigikira ari umufana wanjye wa mbere so ntekereza ko kuri isaha noneho ubundi ye nasoraga indirimbo mbanje ubundi abana bo mu rugo muri karitsiye nayo mfite abana bo muri karitsiye kuko bankunda b'inshuti zanjye nibo bumvaga hit ubundi akavuga ati indirimbo ni isaha kugira ngo menye ko ari hit nazanaga sample nka playing muri hood nkejo hashira nk'iminsi itatu nkumva bari kuyiririmba bose barayizi so icyo gihe nahitaga mvuga ati reka nkore ariko hit mvuga ni uko zitabonye promosiyo ariko hano yazatumaga nyine abantu bakomeza kubona ko niki kibura ariko ubu ngubu niwe uri kubikora niwe wumva ikintu cya danja kambwira n'indirimbo na bulldog yari maze igihe nyifite ariko niwe wampushinze indirimbo kutayikora niwe wampushinze niwe wampaye imbaraga zo kuyikora arambwira ati gira gutya so ndabikora nyine bigenda neza dusoza nta guhangayikishijwe no kugusubira inyuma kw'injyana ya hip hop cyane ko nawe uri umuraperi oya ntago hip hop yasubiye inyuma se buriya navuga yo kumurindi yari ifite mu minsi ishize waragabano ikibazo cyabayeho sinzi n'abantu bundi ntekereza ko kugira ngo rap ikundwe cyane twari tuzi Riderman haza kuza Tough Gangs n'iki ntekereza ko ariyo yatumye hip hop iba ikintu gikomeye mu Rwanda isa nk'icisi sinzi ukuntu byagenze ariko cha men iki kibazo kirakomeye ariko sinzi niba hip hop yarasubiye inyuma koko ariko ntekereza ko ubundi inaha ameze nk'akandi karwa bro hano ibintu bira urabikora bigakundwa nk'ubu ngubu ntekereza ko rap ari iyoboye mu majyaruguru hano nturu so niyo mpamvu rero birangora kumva ko yasubiye inyuma kuko n'umuraperi yaturutse I Kigali wenda runaka ubona n'abandi baririmbo ubona ari ibintu binini cyane kuruta uko we yaba kuruta uko byaba ari by'umuntu uririmba cyangwa ukora ibindi bintu ubutumwa ku bakunzi b'umuziki ubutumwa ku bakunzi ba Meyiro abakunzi b'umuziki ndabashimira ko abamenye batigeze banjugunya bagakomeza kungumaho ikindi abakunzi b'umuziki wanjye mukomeze mudushigikire nanjye munshigikire indirimbo yanjye irasohoka hagati y'ejo no kuwa mbere ariko ni kuwa mbere so nzayishyira kuri YouTube channel yanjye ni Hirwa Meyiro inama social media yanjye yose ama platforms yanjye yose ni Hirwa Meyiro Instagram Facebook bagerageze tubisunike kabisa bazaba ba mbere kuyireba ko gute hari twinyenyeri yanjye official video izasohokeje indirimbo audio na video ni tracks layer wakoze audio hanyuma video yakozwe no mu director witwa Michi abantu baramaze kumumenyera ngayo nguko Meyiro wakoze cyane mwakoze namwe kandi mujye muhora muza wana ni mukazaje muguma I Kigali gusa urabona ko byaje biragaragara ko byaje ariko byongeye tubone emi yatejemo tubone yambi tv yaje tubone n'izindi zamanutse apana bose baze bupande Kigali kuguma I Kigali naho ibintu birahari kandi biratangaje kubona umuhanzi amaze imyaka icumi kandi agikora ibintu byiza ariko wenda imari ushobora kumugeraho gusa wakejo niba taratezamo ngo badukorere umuti abandi bose yagurishyo muri make ariko ntabwo ari ukubajajinga ndabashimira bakomeze uzabasanganye ndaje ejo bundi ku wa mbere ndaba ndi I Kigali bose nzabahamagara utazanyitaba cyangwa uzambwira ati ntabwo twakorana nzabamenyesha kuri yambitivi urakoze cyane urakoze namwe